Sigara, Rokoka, ntihagire papa, ntihagire mama, kandi iyi miryango twayibariye mu turere twose tw'igihugu. Bigaragaza yuko umugambi wo gutsemba Abatutsi wari warateguwe, warumvikanye neza, ndetse uyu munsi twibuka, ntabwo twibuka imiryango yazimye gusa, ahubwo turanayibukira hamwe n'indi mbaga y'Abatutsi irenga miliyoni yazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Uyu munsi twibuka iyo tubirebye neza ni n'umwanya wo gutekereza tugasubiza amaso inyuma, by'umwihariko abanyamuryango ba JLG, imyaka barimo, icyiciro barimo cy'imibereho nk'abanyarwanda, nk'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. By'umwihariko dufite umukoro ukomeye, kubera yuko iyo urebye turi mu ruhererekane rw'amateka, aho abenshi twabonye ubuyobozi bubi, ariko tugira n'amahirwe yo kubyirukira mu buyobozi bwiza. Iyo dutekereza tukibuka, akenshi iyo tubyibutse muri rusange usanga ari naho abapfobya n'abahakana Jenoside bahera bashaka gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi, cyangwa se gupfobya imbaraga zakoreshejwe mu kuyihagarika no mu kubaka u Rwanda rushya. Iyo tuvuga amateka, akenshi iyo tuyahuje n'ubuzima bwacu bwa buri munsi, twumva neza Jenoside. Tuzi neza ko ari umugambi wateguwe na leta mbi n'abafatanyabikorwa bayo. Duhamya neza ko Jenoside yahagaritswe n'ingabo za FPR Inkotanyi. Ibyo ni fact, ni ibimenyetso simusiga, ariko nanone ikiduha imbaraga zikomeye ni ukuvuga ngo tugomba guharanira yuko bya bintu byabaye ku sogokuru bikanambaho na ka karengane kabaye ku babyeyi banjye katazongera kuba muri kino gihugu. Turabyumva, turabibona, twarabibonye, Jenoside yarahagaritswe, abajenosideri baratsinzwe. Icyo ni cyo cyizere cyonyine gihari, kandi n'imbaraga zabatsinze zigenda ziyongera umunsi ku wundi. Babandi b'abana twabonaga igihe Jenoside yarangiraga, abenshi bari mu buzima bw'igihugu, twiteguye gukorera igihugu, twiteguye kubaka u Rwanda ruzima no kubaka isi izira Jenoside. Ni nayo ntego nyamukuru ya JLG. Iyi ni imiryango 27 yari igizwe n'abagize umuryango umugore n'abana. Turibuka umuryango wa Sengoma Matias n'umufasha we Nyirakarimu bana Elida n'abana babo bane bari batuye mu karere ka Musanze. Munyemere twibuke kandi umuryango w'Isomo Medalide n'umudamu we Kamagaju n'abana babo 8 bari batuye mu karere ka Gicumbi.
turibuka kandi Gahigari Jean umufasha we Mukampame Jose n'abana b'abatanu bari batuye mu karere ka Gakenke. Twongere twibuke kandi umuryango wa Sengande Pierre n'umufasha we Mukampabuka n'abana babo batatu bari batuye mu karere ka Rulindo. Turibuka umuryango wa Bikwarumuki n'umufasha we Mukarwego n'abana babo babiri bari batuye mu karere ka Kicukiro. Turibuka umuryango wa Mutsinzi Jean n'umudamu we Mudakubitwa Jacqueline n'abana babo bane bari batuye mu karere ka Nyarugenge. Turibuka kandi Pasiteri Bugemanyi Jiome n'umudamu we Mukandamajyadere n'abana babo barindwi bari batuye mu karere ka Bugesera. None kandi turibuka umuryango wa Rutebuka n'umufasha we Munege Claudine n'abana babo babiri bari batuye mu karere ka Rwamagana. Turibuka kandi umuryango wa Gakirangi n'umudamu we Mukabutera Melania n'abana babo batatu bari batuye mu karere ka Kayonza. Turibuka umuryango wa Rutabana Eugenie n'umudamu we Mukanyonga n'abana babo batatu bari batuye mu karere ka Kirehe. Turibuka umuryango w'Isibo Innocent n'umudamu we Nyamukozi Anastasia n'abana babo batanu bari batuye mu karere ka Ngoma. Turibuka kandi umuryango wa Ntangira Daniel n'umudamu w'Imana Jeannette n'abana babiri bari batuye mu cyahoze ari Mutara uri mu karere ka Nyagatare. Turibuka umuryango wa Habineza Agustini n'umudamu Mukamazera Petronila n'abana babiri bari batuye mu karere ka Gatsibo. Twibuka umuryango wa Rwaka Francois n'umudamu we Nyiramarabukeye Priscille n'abana babo batatu bari batuye mu karere ka Kamonyi. Turibuka umuryango wa Munyakayanza Athanase n'umudamu we Nikuze Berenadia n'abana babo batatu bari batuye mu karere ka Ruhango. Turibuka umuryango wa Ndomo Sylvain n'umudamu we Gatarina n'abana babo batatu bari batuye mu karere ka Nyanza. Turibuka umuryango kandi ya Munyakazi Narcisse n'umudamu we Karamarawa Francine n'abana babo batatu bari batuye mu karere ka Huye. Turibuka kandi umuryango wagizwe nayo n'umudamu we Mukamukiza Beatrice n'abana babo babiri bari batuye mu karere ka Gisagara. Turibuka umuryango wa Murekezi Andre n'umudamu we Cecile n'abana babo batandatu bari batuye mu karere ka Nyaruguru. Turibuka kandi umuryango wa Kageruka n'umudamu we Mukarugwiza Julienne n'abana babo batanu bari batuye mu karere ka Nyamagabe. Turibuka kandi umuryango wa Sezirahiga Enos n'umudamu we n'abana babo batanu bari batuye mu karere ka Karongi. Turibuka kandi umuryango wa Shyuye n'umudamu we Nyirabahinyu n'abana babo barindwi bari batuye mu karere ka Rubavu mu cyahoze ari Gisenyi. Turibuka umuryango kandi wa Kayihura Michel n'umudamu we Mukankusi Vanessa n'abana babo batanu bari batuye mu karere ka Rutsiro. Turibuka umuryango wa Kanyeshyamba n'umudamu we Nyirakabera n'abana babo batanu bari batuye mu karere ka Nyabihu. Turibuka umuryango wa Rubyogo n'umudamu we n'abana be bane bari batuye mu karere ka Ngororero. Turibuka kandi Gashugi Silas n'umudamu we Koleta n'abana babo batatu bari batuye mu karere ka Nyamasheke. Turibuka kandi umuryango wa Kamuzinzi Damascene n'umudamu we Taraziya n'abana babiri bari batuye mu karere ka Rusizi. Mufashe turibuke. Nyakubahwa Minisitiri w'Ubutabera, mukaba n'intumwa ya Leta, ariko by'umwihariko mukaba ni umushyitsi mukuru muri iki gikorwa cyo kwibuka imiryango yazimye, Eminence Cardinal Kambanda, nyakubahwa Meya w'Umujyi wa Kigali, nyakubahwa Deya wa Kicukiro, nyakubahwa Perezida wa RLG, nyakubahwa Senateri wacyuye igihe ariko Senateri Ngirango Bihoraho Antoine Mugesera, ukaba n'umubyeyi wacu, abanyakubahwa muhagarariye ingabo na polisi n'abandi mu byohero byanyu muri hano. Ndagira ngo ntangire ubutumwa mbakomeza, ariko mu bundi mpere ku kantu
nabonye muri iya filme Mbarankuru numva ntasiga inyuma ikubaha nyicyubahiro Eminence ikubaha Minister ndabizi ko nitwebwe twese ntabwo ari mwe bwenyine wenda ngiye kubwira ariko dufite challenge ikomeye yo gukomeza kubaka uyu muryango kuko warasenze pe leta ishyiramo ingufu nyinshi zishoboka kugira ngo n'abanyamadini kiliziya gatolika za porogaramu nyinshi mufite zo kongera kubaka uyu muryango ariko challenges nyinshi ikiza ni uko iyo volonte politiki ihari ikiza ni uko urubyiruko rwacu rufite uko gushaka nicyo kiturema agatima ariko challenges nyinshi natangiye rero mbakomeza munkundire nkomeze cyane abafite imiryango najya hanze y'umuryango turimo kwibuka uyu munsi afite imiryango abo mu miryango yazimye turimo kwibuka nkomeze abacitse icumu muri rusange ariko nkomeze n'igihugu cyacu nka sosiyete nyarwanda kuko twataye imbaraga nyinshi twataye abanyabwenge tura abantu bafite ubumuntu bicwa n'abari babuze ubumuntu ndagira ngo ariko nashimire cyane jerije umuryango uri muribuka muri mwe iri muribuka umuryango utegura iki gikorwa ngaruka mwaka ntibazazima twararokotse tubibuke kuko nitwe ijwi ryabo bayobozi batandukanye turi hano hamwe n'icyubahiro Musenyeri Kamanda umubyeyi Antoine Mugesera nagira ngo maze nshimire abantu mwese bafashe umwanya mukaza hano kugira ngo twibuke imiryango y'abantu nkatwe nawe abigarutseho yazimye burundu akabura n'usigara umwe ndagira ngo rero mbashimire mwese ko turi ahangaha ko tuba twafashe uyu mwanya ngo tuze tubibuke tubazirikane tubaganireho ngira ngo iyo tuvuga ko batazazima kuko twarokotse nicyo babivuze nuko twicara hano uwatumye bazima akabona turi hano tuvuga ko batazima ndagira ngo rero mbihanganishe nsaba ko twese dufatana mu mugongo muri ibi bihe kandi byo kwibuka turimo ndabashimira abagize uyu muryango wa GRG kuba mudutumira bakadushakisha aho turi tukaguma hamwe mugategura uyu munsi ngarukamwaka ukabaho
kandi ngira ngo babwire ko haba muri iyi mirimo haba mu yindi uzajye mudushaka tugume turi hamwe nagira ngo mpere ku bibazo perezida w'ibuka yari avuze mu kanya birebana ubutabera mpuzamahanga birebana ibibazo abantu b'urubyiruko cyangwa ku yindi myaka iyo ari yo yose bacitse ku icumu bashobora kuba bafite mvuge ko uko wabivuze mwifuza ko bikorwa natwe niko twifuza ko bikorwa umuntu waba ufite ikibazo wese cyabaye ari muto cyaba ikiwabo cyangwa ikibindi bintu ubungubu icyo twishimira ni uko ari mukuru ubwo ari mukuru mu myaka yashize twamujyaga imbere akatugenda inyuma ubungubu turashaka ko atujya imbere tukamugenda inyuma kuko ni mukuru ariko akamenya ko tumuri inyuma kandi duhamye atari ukumubwira ngo genda nunanirwe uzagaruke turashaka kujyana nawe niba ari mu misozi aho bari batuye niba ari mu byindi bintu yabwiwe ababyeyi be bakoraga cyangwa bari bafite ajya atuma tubimenya ariko atujye imbere tumujye inyuma turabyifuza natwe ko byakorwa ababa bafite ibindi bibazo nabyo imyaka 27 hari inzira zitandukanye zikurikizwa kubikemura tujye dushaka uburyo bikemurwe ubwo ndavuga mu izina rya leta muri rusange hari ibikemurirwa mu nzego zitandukanye bigakurikizwa bityo bigakemurwa imanza za gacaca tuzananirwa izizananira gusa kandi kugira ngo nk'uko wabivuze niko bimeze birumvikana hari izizananirana imanza miliyoni imwe na magana atanu na mirongo hafi magana atandatu nta kuntu zarangizwa zose ngo bikunde hari n'icyo gihe ababonye badahari n'ubu bataraboneka batagira n'icyo batunze tutagira n'abo tuzi aho batuye ariko mureke dufatanye hananirane izizananirane ariko izishobora gukemurwa zose tuzazikemure hari akazi keza cyane karimo gukorwa mu turere twose dushima kandi dukora hafi nako turifuza ko birangira ndagira ngo uko twese turi aha duteraniye aha twumve ko ari mbigarutseho mu kanya igihe dukora iki gikorwa tuba duhagarariye imiryango yazimye kandi ndakeka ko babizi aho bari baratureba baravuga bati bariya baraduhagarariye tugomba rero gukomeza kubahagararira tukibwira ibyo bifuzaga tukibwira indoto zabo tukibwira ibyo basize bakumbuye tukibwira ibintu byinshi tukanarenzaho tukarenza ku byo batekerezaga tukabikora kuko nibwo buryo bwonyine bwabasubiza agaciro nibwo buryo bwonyine bwatuma batazima kuko hari abarokotse ARG rero GARG Humura n'indi miryango yose nubwo tuba tutari kumwe umunsi ku munsi imbona nkubone
ujye mwibuka ko turi kumwe ku mutima kandi ibikorwa bya ngombwa mu nzego zitandukanye tuzaba turi kumwe.